Okay, bimeze bite rero? Biracamo fresh. Rero hari videwo yabiciye biracika kuri YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, ebana na YouTube, hose hose mbese, n'ayandi ma application. Ni videwo wabyinaga na Steve, nta kuntu wigira. Iyi videwo urayibona ute? Ni neza, umuntu wayinkoreye nzamuha 600,000. Neza koko kubyina gutya urabizi? Wapi. Sawa, zaza rero ndashaka umbwize uko yewe iyi shuri twafunguye hano, iyi foto ebana, ariko wari ufite inyama muntu wanyu. Yeah! Walayi wiyemeje kuzatsinda ikizamini, ugasoza umwaka umeze neza, uba uwa mbere, ukazongera ukarya ino nyama. Oya, reba ino nyama, reba ino nyama. Burushete. OG, ni ukuvuga Kora gatatu. Gatatu. Harya ugiye kwiga mu wa kangahe? Mu wa kabiri. Primaire, secondaire? Primaire, primaire, I mean primaire. Ebana wari unyemeje. None se mbwije ukuri, mu wa mbere warigaga ukaba umuhanga, sibyo? Mu wa kabiri ho ngo bizagenda gute? Uzaguma uba umuhanga cyangwa uzaguma uzahinduka? Urumva mu gihembwe cya mbere uzagira amanota angahe? Igihembwe cya mbere nzagira wenda amanota 76%. 76%. Ni makeya. 56. Noneho hazamo n'ibibando walayi ubundi. 100%. Ubundi iyo ugiye ku ishuri ugenda uzi neza yuko ubona amanota 100%, sibyo? Bara wicare neza undebere ino foto.